Kugano, Vendiki Kuba, Kurando, Vendiki Kura, Dorita, Tugurira, Yota, Vaya Bagabo. Dorita, Tugurira, Yota, Vaya Bagabo. Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhande rw'abagabo iyo bikongi y'umuriro umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhande rw'abagabo iyo bikongi y'umuriro Arabaya baduseka bagakeka twabireka kugaranga sukureka uburyo esukureka Arabaya baduseka bagakeka twabireka kugaranga sukureka uburyo esukureka Amati kunurugomo, ibipanga n'ibigoro, inkota n'imiriro, siyo soko y'amahoro. Amati kunurugomo, ibipanga n'ibigoro, inkota n'imiriro, siyo soko y'amahoro. Ibyo byose uwabireka agakora akiyereka yajya asanga ibimirika yajya atanga akimurika uganumve ntikivugwa kora ndore ntikikora dore icyacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo uganumve ntikivugwa kora ndore ntikikora dore icyacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo. Okay, mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako ndagarutse kandi kuri uyu munsi nkuko bisanzwe mbazaniye amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu. Ntabwo natinze cyane ariko kandi natinze kubera mfite akazi kenshi cyane ko gukora. Abampamagara kuri telefone barabize, abansobanurira, nshobora kwakira telefone zirenze 110. Ejo byabaye agahigo nakiriye telefone 117. Abo nasobanuriye, abo mvugana nabo ni benshi cyane, kandi nshimira abantu bari mu Rwanda, nibo bantu ba mbere bitangira iki gikorwa. Mbabwize ukuri, abantu bari mu Rwanda nibo bantu ba mbere bitangira iki gikorwa, kandi numvaga nanjye aribo nagashyize imbere. Muri make rero ndagira ngo mu mashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu by'uyu munsi mbahere kuri nimero rwose. Ariko we ubutumwa bwe buragira buti rwose na nimero ngira ngo nyimuhaye aka kanya ndabona ko atarayisoma cyangwa se kuba yisomeye mu gikari. Okay, mukomere cyane mako. Ninjye mwavuganye nkubwira ko ndi kwaka ubuhungiro muri iki gihugu. None se hari ka serivisi nari nkeneye, nashaka gutera inkunga, ariko nkeneye aka dokima kemeza ko ndi umuterankunga wa CNLD FLN. Mwumve, arabashaka rwose kubyiyambika bati nkeneye kubyitwa cyangwa binabaye ngombwa nkandikwamo nkaba umurwanashyaka karibu sana rwose wamaze kuba we. Icyo kintu niba wakimfashamo umbwire kabisa, ndagikeneye cyane. Rwose ndabona ahubwo message ngira ngo yamaze kwisoma ariko code ntarayibona. Namwe ntugire ikibazo, ngaho umbwire uko nzabikora, nta kibazo nanjye ndi tayare. Hari code dutanga igezweho ni nayikohereje rero muvandimwe ufite 7214 UI ni wowe. Icyo ubwo ndakivivuye kivuyeho, uwo mwenda uvuyeho.
Indi code igezweho ni code 720-77MND. Kanze ndebe iyo code. Amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu reka ndebe code karindwi. Okay. Uyu muntu aragira ati mande simbizi ubutumwa bw'inshobora kuba ntarabusomye kuwa mbere ariko reka ndebe ko naba narabusomye kuko nasanze mutumwa natanze butari burimo aragira ati muraho mako nejejwe no kugushimira uburyo wahagurukiye uru rugamba nibura iyo tubumva twumva akagatsi ko katwicariye hari igihe kizagera imana ikakadukiza rwose ibyo ngibyo ntabwo ari inzozi ndashimira abantu bose bari kugira icyo bakora kugira ngo urugamba rwihute mperutse kumva ubwira intarumikwa ko ibyo kwiyorosa byabonetse uwo musangira ngendo nange ndamushimiye bose mwumve ko nange mubashima ndimo reka nshimire na muze kambanda numvise agira ati yenda abasaza tujye dusigara dutetse igikoma urubyiruko rujye kurwanya ziriya ngegera bwira inarumi kuti nimusohoke ishyamba abikambere turiteguye inarumi kwa murumva twiteguye kubasanganira murakoze cyane nta kibazo uzabitangaze rwose nabonye ugira ibanga ku mazina ni Sava naho bahita baguhigisha uruhindu murakoze cyane arababiseka ariko ndababwira ko nizo nkotanye nazo ahanganze ko harimo challenge ndahamya ko nazo zitazi ukuntu biri kugenda ariko ibyanze bikunze byo ntabwo wabwira abantu ko ugiye kubahungiye tugiye kubajagaja ngo bahimbire ibyaha abatajyanwa mu nkiko itubicira ngo abantu bakomeze baturamye nk'uko birananangaza iyo mbonye abanyarwanda batinya kuvuga ko bagomba kurwana ku mugaragaro umuntu akumenyesheje ko agiye kukwica guhiga nurangiza ujye mu bwihisho kandi ari kubikubwira imbona nkubone ubu ntabwo ari mako rero ndumva siko zandemye siko zambumbye ikindi kintu nashaka kubamenyesha hari umuvandimwe uri muri Australia iyi kode uyitaye kugira ngo nyigusubize biragoye nshaka indi iyi kode ntisangirwa iyi kode wongeye kwinyamamagara ukambwira ko wayitaye sinongera nayo nimero ya telefone ntibigikoze ugomba gushaka indi nimero ya telefone ya kode ntibigikoze ibyo ndabibabwiza ukuri mu byumveho iyi kode ntisangirwa hari nk'abantu batatu bari mu rugo rw'inzi bafite kode zitandukanye kandi abo bantu ntabwo bazi ko bafite kode wenda se bashobora kuba baricaye bakavuga ati iyi kode biki n'ibiki ariko nzi ko buri wese afite kode ye yibeshye akazana kode itari ye ntabwo nshobora kumwakira ahubwo iyo kode mpitanye baninga niko bigenda rero ikindi ngiye kugeraho hari umuvandimwe wo muri Australia yatakaje kode ndamwantirika ndaguhereza indi noneho ndamubwira nti gerageza ushakishe uburyo iyo device yafunguka bitari ibyo nta code iyo code sinongera kuyakira nubwo nzongera kuvugana nayo yishakishe cyangwa nguhindi yarashakishe yahangayitse mu nyuma arambwira ati ya code ndayibonye rwose ngiye kuyibika nk'uko mbika imboni yanjye nibyo rwose code yindi ni 7204 09 DKC reka ndebe 7204 okay 7204 no 7204 09 DKC uyuwe yarafite ikibazo yambwiraga uburyo nawe yiteguye gufasha intarumikwa kubera ko yagerageje gukora business ye rwose bayinyamo aho abarije hose akamubwira ati kiza nuko wareka gukomeza kubaza ibyo bintu ubwo nawe rero yakomeje kumbaza ambwira ati ariko se koko ubu twandikiranye ntabwo bambona ye nakomeje kumubwira ndamubwira nti rwose ntugire ikibazo
ntumbire ikibazo iyi code ntabwo ashobora gupfa ku kuyuririraho gusa agomba kuyandika mu mutima gomba kuyandika mu mutima ubwo urumva rero ko ari ikindi kibazo nshaka gusobanura mu bibazo ya nyandikiye ambwira ati hello brother mwagiye munyohereza se ibiganiro mu gihe byabaye koko iki ni kibazo abantu benshi cyane hari ba bibeshya ko bakoze subscription kandi ntayo bakoze kubera ko kuri subscription hari ahantu ukanda iyo ukanze hari ahantu rero hari ibintu bibiri bigaragara ibintu bibiri bigaragara ni ibiki nuko uba ugomba kumenya ikintu bita yanzogera ifite amaherena iyo iri yanzogera y'amaherena itakozweho ntabwo uba wasinye ko ibyo biganiro bishyashya uzajya byakira niho hari ikibazo rero mubyumve mu gihe inzogera hari bagoriza option eshatu ukandaho ahantu hari inzogera y'amaherena aho ngaho menya ko uba wabikoze ni kuvuga ngo ikiganiro gitambutse gihita kikwizanira ubwawe ariko utakoze ku maherena impande zombi ukibona nyine uri gushakisha mu mashakiro okay ndumva rero umuvandimwe ndagusubije kandi ntugire ikibazo ubwo ndahamya ko message nakwandikiye wayisomye iyindi mvuye kuri DKC ngeze kuri 7 8 6 8 kabiri gatandatu gatandatu umunani gatandatu umunani ndamukurahe kabiri gatandatu umunani umunani okay reka njye kuri ndaza kwishaka njye kuri G Canada uyu yari yera ari ka message twigiye tuvugana nawe arambwira ngo mako ngo hanyuma rero ngo uzajye ngo ugerageza ngo hari aka message yari yamambwira ati rwose jyewe ntuzabishyire kuri social media none bituma code we ntayimuheza nkajya mwita G Canada yari yizi ariko ejo narayimuhaye kubera ko namweretse ku kamesari ngira ngo ibyo byose naje kubishyira kuri social media ejo narambwira ati code yangira ihe ubwo narayimwoherereje code ye narayimwoherereje kandi arambwira ati G Canada yatanze umusanzu G Canada yatanze umusanzu rwose na MTCN namba yiwe narayibonye rwose umve ko G Canada ubutumwa bwawe narabwakiriye kuri 25 z'ukwa 11 2021 ntugire ikibazo rero ubwo wumve ko code yawe G Canada ni nko nabikubwiye ntabwo isangirwa ni 7 8 6 8 GC so ubwo urumva rero ko iyo code ni yawe indi code ni 7 2 6 9 FCS FCS rekanze nishake FCS muze kumbabarira hari code nabuze ndaza kwishakira handi hantu ntayibonye ubwo biba ngombwa ko ejo nyiheraho 7 2 6 9 kanze ndebe mu yindi telefone kuko ntabwo byumvikana ukuntu naba ndi kubura code karindwi kabiri gatandatu
gatandatu cyenda gatanu ndareba ko uyu muntu atari muri messenger kubera ko abantu banyarukira kuri messenger kanze ndebe rwose mushakishe kuko Okay. Uyu muntu nawe ni ingirakamaro cyane yanditse ngo komera mako nange mpa aho nanyuza ikote ry'imbeho ry'abatabazi ba FLN urakoze kandi ku kazi keza ukora Imana ikurinde ehe gose umve ko ni wowe karindwi kabiri gatandatu cyenda cyenda gatanu FCS noneho uhere aherereye ikibazo rero amazina wambazaga n'ibiki byose nabiguhaye nyabona ejo ntabwo tuzabisubiramo iyi code uyifate FCS ndumva ejo hari ikindi kintu cyanshanze hari abantu bitiranwa amazina noneho bose umwe ari mu Burayi undi ari hano muri Canada bakitiranwa amazina noneho umwe ngiye kubona mbona yohereje amafaranga undi nawe ari kumbaza ngo nakohereza gute none ndaba ntise ko waba ugiye kohereza kabiri kandi mbona arambwira toya ngiye kureba nsanga inyuguti z'amazina yabo ziratandukanye bose bitwa ba Yuriane iryo niryo bangamenyemo ariko amazina aratandukanye amazina yandi inyuguti ibanza nayo ni imwe nkagira ikibazo nkagira nti uyu muntu se ari kungerageza bimeze bite ngiye kureba nsanga ntabwo ari mu byukuri ubwo bituma nsobanukirwa ndamubwira nti nawe ndebera impamvu yatumye mbibeshyaho nuko nguko bimeze nuko byagenze hari inimero yindi ni igitekerezo ahari igitekerezo ni cyatanzwe na karindwi kabiri gatanu umunani gatanu gatatu A ibitekerezo by'abantu ugomba kubisoma ukabyandika ukabibika ko mu gihe bitagenze uko nguko mwabyenga iminyagara karindwi kabiri gatanu umunani A ndayibonye yo ntabwo ingoye cyane muvandimwe rero agira ati bonjour mako muvandimwe musesenguzi twemera ntumwa ya rubanda okay ndagira ngo uzambarize ibibazo nibaza kuri FPR gusa ntunyumve nkaho mfite ivanguramoko kuko sije wayazanye cyambere FPR iragira ati ngo nta muntu uzongera kuyobora ese koko nimba yifuza kuguma ku ngoma yavanyeho igitugu no gutoteza rubanda n'ivangura ko aricyo cyatumye muri 59 bava ku butegetsi bagahunga ikibazo cya mbere none nimba Kagame akomeje gutoteza abaturage afatanyije n'agatsiko ke bizatuma koko bagumana ubutegetsi cyangwa bari kwisenya cya gatatu none se ibyo FPR ikora twabyita kwirengagiza ko ingoma zayoboye u Rwanda zose yiyitaga ibitangaza ko zitavuyeho cyangwa FPR izirushike kane wanditse gatatu inshuro ebyiri kane aragira ati ikandamiza rubanda ivanguramoko gusiragiza abaturage no kubicisha inzara bizatuma FPR yirimbura ubwayo gatanu abantu bishimiye ko Kagame abayoboreye ingoma ko bafatishije baribeshya kuko ibyo akora bizabagiraho ingaruka bose none se
none banyarwanda mwahejejwe inyuma n'ingoma ya Sekibi ni muhaguruke dusakuze kuko niyo ntwaro iruta izo Kagame agura mu misoro kandi yumvikana hose ubundi murebe ngo iyahigaga irashya ijanja kumugaragara bandimwe n'icyo ni gitekerezo cya 7258 53 A. Okay. Ikindi gitekerezo hano mfite nsoza ni umuvandimwe ngira ngo ni Gasimba simbizi niba narambitse ko Gasimba we najyaga mufata mu mutwe kandi be ko yabari Gasimba rwose Gasimba okay kandi Gasimba ndamushimira cyane ko Gasimba yampaye nimero za nkuru nziza Francois sindamuhamagara n'ubwo ndamutextinga ariko Gasimba umve ko ubutumwa bwawe nabubonye ubwo mu yandi masaha cyangwa nimbona akanya rwose ngomba kuzamuhamagara umusaza tukavugana akagira nibanga nyibiraho uwumve ko indirimbo ze ndazikunda hari uburyo ngomba kuzajya nzikoresha ariko uwumve ko rwose Gasimba ndagushimiye kuba waramaye izi nimero za muze nkuru nziza Francois urakoze ntabwo ndibuze kujya kure cyane rero gusa mbararikiye ikiganiro ndi gutegura ntabwo nkivuga mu magambo menshi ariko hari ibibazo nibaza ubukristo bumariye iki u Rwanda ndabizi ko barahaguruka ati ya wa mupagane n'undi habura kuvuga ibyo ngibyo ari umurasta ubukristo bumariye iki u Rwanda twarahuruye turabatizwa turakomezwa tugira gute ariko abapadiri n'abapasiteri n'abashehe nibo bagambanye nibo bicanye nibo bafashe ingoma z'ibitugu kuturimbura nibo bafashe ingoma z'ibitugu kutugambanira abaturage amaturo baho nabi byo yari gutuma umuryango wawe ubishyiriye abo bantu ubukristo butuma iki niba umuntu adashobora guhinduka ugasenga umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu usubira mu isengesho rimwe udasiba misa udasiba amateraniro udasiba kumbazana ukagenda wiruka ujya mu musigiti byarangira n'ubundi u Rwanda rwakijijwe u Rwanda 90% by'abakristo akaba ari twebwe dufite ibibazo ku isi kurusha abandi bantu ubukristo butumara iki aho ngaho n'ahanyu muharebe mwibaze ntabwo ari jye narindi kubaza ngo ubukristo bumara iki abanyarwanda murakoze rero mugira amahoro y'Imana reka mbasezere turongera mu kiganiro ubukristo butumara iki amasaha ndibubonekere nibwo niyo ndi bugikorereho kubera ko uyu munsi nzi kutari buze no kunyorohera ariko mwumve ko iki ni ikibazo mako yibaza ubukristo bumara iki abanyarwanda utumara iki murakoze bye.